Ahagana saa sita z'amanywa nibwo twakira inkuru y'uko hari umuturage wari umaze kugaruka ibuntu nyuma y'umwanya munini apfuye ndetse n'imihango yo kumuherekeza igeze kure. Tukimenye iby'iyi nkuru twahise twiruka tugana aho byabereye kugira ngo turebe ndetse tumenye ukuri kwabyo. Urugendo rwabaye rurerure cyane bitewe n'uburyo twifuzaga kwihuta, ariko ntibyanatworoheye bitewe n'intera yari iraho twari duherereye ndetse n'aho twerekezaga. Ibintu byarushijeho kuba bibi ubwo imvura nayo yagwaga ikaba nyinshi cyane ndetse ikanga no kugabanuka, kugeza ubwo twafataga n'umwanzuro wo gukomeza kuyigendamo kugira ngo tubashe kugera kuri iyi nkuru. Mu misozi miremire cyane ndetse aho utabasha no kugenda n'ikinyabiziga icyo ari cyo cyose. Shuti za Free Max TV ndabasuje kandi nizere ko umumeze neza aho muri hose. Muri kumwe na Ngabo Jiri Jean Pasteur. Ni kakazi kenshi kandi gakomeye nk'uko bibona, noneho n'imvura yabaye nyinshi mu misozi twajemo aho tuje kwitabaro. Tuje rero muri iyi misozi turimo nyuma yo guhamagarwa batubwira ko hari umuntu wari witabye Imana, ariko nyuma y'akanya gato ndetse batangiye n'imihango yo gusa nk'abamusezeraho asa nk'ugarutse mu buzima. Ni muri bino bice tugezemo rero ntituramenya neza ahariho, ariko niho turi kugenda twerekeza dushakisha bw'imvura yabaye nyinshi katurogoya. Turi muri ibi bice kadukomeze dushakishe turebe ko tuza kuhagera ndetse tumenye nuko byagenze. Nkuko mubibona rero nyuma yo kumanuka umusozi muremure ndetse n'imvura itari yoroshye turahageze nkuko bigaragara, kuko biragaragara ko habaye ibintu bidasanzwe, hari n'abantu benshi. Reka nanjye manuke ingereyo turebe ko twabona abatuganiriza. Yego, ntago biba byoroshye mu bihe nk'ibi ngibi, ariko turagerageza kwegera bamwe mu bakuru b'umuryango turebe ko hari icyo batubwira ku byabereye aha ngaha. Twahageraga twahasanze abantu baringaniye bari baje gutabara bitewe n'uburyo bwashyizweho bwo kwirinda muri iyi minsi. N'amatsiko menshi twegereye bamwe mu bakuru b'uyu muryango batubwira ku byahabereye ndetse n'uburyo byagenze muri rusange. Batugaragarije uburyo umwana yarwaye ndetse kugeza ashizemo umwuka n'uburyo bamwiboneye agaruka mu mubiri, ibintu byabatunguye ndetse bikabatangaza. Yitabye Imana byanjye ejo Je suis un peu plus de temps. Kaza kubona ayo mashusho Yes.
Twamaze kugera mu muryango twari twaje tuje kureba turi ibyahabiriye nkuko natangiye mbibabwira batubwiye ko ari umwana wari wagize kwitaba Imana cyangwa se yari amaze kuva mu buzima ariko nyuma aza kugaruka nyuma y'umwanya munini umuryango w'amazi uri muri ubwo bwigunge muri ubwo bwihebe ndetse bazi ko byarangiye ndetse n'imihango yo kumuherekeza bayigeze kure muri akanya rero twageze ndetse ndi kumwe n'umubyeyi wiwe mwiriwe neza mama mwiriwe amakuru makuru yo amakuru ndabona agiye kumbera meza cyane kuko narwaje umwana ndamuheba ndamuvuza cyane nta vuriro nta kubisemo ubwo umwana ndahata ndakomeza ndamuvuza cyane ubwo igihe kigeze umwana yaje gushiramo umwuka hanyuma uyu yari umukobwa wawe yari umukobwa wanjye wakangahe no wakane hanyuma nkuko babivuga kuko nibyo yari yashizemo umwuka mubona aragarutse Rwose yashize mu mwuka amaze gushiramo umwuka byabaye ryari umunsi w'ejo ubwo amaze gushiramo umwuka abavandimwe barantabara ubwo hari n'abandi bavandimwe bari I Kigali nabo ndabamenyesha bakora iyo bwabaga banzanira ibikoresho byo kugira ngo tumushyingure uretse Yesu w'i Nazareti cyangwa Lazaro nawe wazuwe na Yesu w'i Nazareti ni ibintu bidasanzwe kumva ko umuntu wapfuye agaruka ibuntu akongera akaba mutaraga akajya mu bazima ni ibintu kandi biteye ubwoba kuko n'abagerageza kubyiyumvisha rimwe na rimwe bibatera ubwoba kurushaho yararwaye iki yarafashwa te yaramaze gukira gute arwaye rwose yaramaze igihe arwaye kinini cyane ariko ku mpamvu z'uko ndi umukecuru nagiye njya kwa muganga aya ni amakayi namuvurizagamo izi ni impapuro bampaga hose narazengurutse maze kuzenguruka ubwo nza guhura n'umuntu w'umugabo bakubwiraga ko arwara iki hose ugiye ujya kumuvuriza bambwiye ko yari arwaye mu nda munda hanyuma we yafashwe ate yatakaga iki yavugaga ko babara gute yambwira ko arwaye munda ubwo noneho nibwo nagiye kwa muganga kwa muganga haramuryaga cyane haramuryaga hakamurya byahatari cyane ubwo umwana noneho rero igihe kigeze nzengurutse mu mavuriro nibwo yaje gushiramo umwuka yaguye kwa muganga umwana yaguye imuhira yara yavuye kwa muganga yaryamye kwa muganga ubwo noneho naje kuhura n'umuntu w'umugabo arambaza ati wa mubyeyi we kundeba ufite agahinda ugenda wiyumvira bimeze bite naramusobanuriye arambwira ati yo hatuwe umwana
Ati nanjye narwaje umwuzukuru wanjye. Ati ndamuvuza birananirana. Bimaze kunanirana ati nza hantu nanjye bandangiye umuganga bitanyira bisaba. Ati kandi agomba kukuvurira wa mama we rwose ntuhangayike ntongere kugira umutima uhagaze. Ubwo umugabo yanyata agafuragira. Ubwo nanjye kuko nagendaga mfite icyo ngamije imbere yanjye aho naringiye mbese nagendaga njya gushaka n'agakoma ko kugira ngo mbe namuha naramuhaye kagafuragira. Agafuragira amaze gukamuha umugabo yaragiye. Ubwo nanjye ndataha abavandimwe bantu abaye mbega kuko yaramaze gushira mu mwuka. Abantu abaye bose bari bateraniye aho baramujyana amarira menshi nashize. Ubungubu ndishimye ahubwo ndananezerewe cyane. Ubwo twageze ahantu mu marembo umwana baritsamuye. Abari bamufite barikanze ngira ngo umurambo wanjye uwo mwana wanjye bawukubise hasi. Bakubise hasi ngira ngo bawukubise hasi ubwo barashiguka. N'abari bantabaye mbona barashigutse ubwo umurambo turebye dusanga umwana agaruye akuka. Agaruye umwuka tutehe nyirabisabo ni umuvuzi. Ariko se ni umuvuzi ukomeye cyane. Ubwo nyirabisabo rero na wa mugabo wandangiye nyirabisabo yabaye umuhanga wo kumvurira umwana. Hanyuma yari yahageze yaje kubikora n'iki kibazo kibemeza ko ari we wabikoze nyirabisabo. Kuko wamundangiye yanyatse agafuragira arambwira ati gendere nyirabisabo azamuvura. Yamubwiye ko azamuvura ubwo ni ubuvuzi bwa kinyarwanda. Ubwo umugabo wandangiye nyirabisabo rero yamundangiye ejo amaze kumundangira aravuga ati ariko nyirabisabo aravura. Nawe wumva gufite icyo cyizere? Ubwo amaze kubimbwira numva ngaruye ikintu cy'icyizere. Maze kuzana ikintu cy'icyizere ariko ndengaho nyirabisabo yaramubwiye ngo umwana nashira mu mwuka ntituzamushyire mu isanduku. Ariko kuko twabonaga yashize mu mwuka nta cyizere tugifite twamushyize mu isanduka. Tumaze kumushyira mu isanduka tugeze mu marembo ahari bamufite baba barikanze bikanze natwe turikanga. Turebye dusanga umuntu azanye umwuka tuti mbega umuvuzi nyirabisabo. Nyirabisabo arakora nyirabisabo atuvurira umwana none umwana yagaruye umwuka. Hanyuma umwana kuri ubu ngubu ameze gute we? Ubu afite umwuka. N'ubu umbwiye namuguhamagarira akaza akakureba cyangwa ukareba aho aryamye rwose umwana yakuvugisha. Gakeya ariko umwana ni muzima kuko yavuye mu rupfu hakaba ari mu guhumeka nyirabisabo azamuvura pe. Uri kubona yagaruye ubuyanja yakize neza cyangwa wenda biracya? Nta mpungenge mfite ko umwana wanjye azongera gupfa nyirabisabo yamuvuye keretse igihe cyarageze. Mbega iki gihe ntabwo cyari iki? Ntabwo iki gihe cyari iki. Hanyuma ntabwo tumenyereye ibintu nk'ibi ngibi wabyakiriye ute? Nabyakiriye nishimye nezerewe n'ubu nkinezerewe. Hari
aho bashobora kuba ibintu nk'ibi ngibi abantu tsibakikanga ntibemere ko ari umuntu ugarutse ari muzima ko wenda haje umwuka nke ntago mwabanje kwikanga twikanze tumaze kwikanga ubwo bapfunduye isanduka turakorakora dusanga umwana afite umwuka umwana twongeye turamuryamisha ku buriri bwa matora ubwo isanduka yayivuyemo nk'uko nyirabisabo yamuvuye ubwo umwana urupfu yarusimbutse ategereje uruzaza hanyuma hanyuma mwe mu muryango mwabyakire gute abavandimwe batabaye abonye bahari ntago igikoma cyacitse ntago bacitse ururondogoro bamwe babyemera abandi batabyemera bavuga ati iki ibintu bibaye ntago tubimenyereye bari bamuzi bishimye banezerewe kugeza n'ubu bakinezerewe hanyuma kuri ubu yumva gute urumva merewe gute nyuma y'ibi bibereye hano mu rugo bibereye mu rugo hano njye ubwo nanezerewe nanezerewe ndishima ubu mutima wanjye wakeye ni umva wa kitura cyangwa se wabwira umuntu wakoze ikintu cyo nabanza ngashimira nyirabisaba nyirabisaba nkamwereka imana yo mwijuru kuko yamuhaye ubushobozi imuha n'ubwenge bwo kuvura abantu bagakira kuko yo icyo nakwitura nyirabisabo njyewe ntago ntakibona ntagihaye imana ngo abariyeza mu mpembero hanyuma kuri ubu ngubu ufite icyizere kingana gute wenda ko uburwayi n'ubundi bwari bwamuhitanye atashobora kuba ari bugumane n'ubundi wenda binari by'igihe gitoya ntureye nyirabisabo ko yamuvuye akaba yagaruye umwuka ubwo nakongera guhangayika gute kandi ya muganga yamuvuye ubu hagiye gukurikiraho iki akurikiraho iki umwana yagarutse yasubiye mu muryango yasubiye mu muryango igikurikiraho ni ukunezerwa ni ukunezerwa tugakomeza tukamwitaho nk'uko dusanzwe tumwitaho yego murakoze cyane ndagushimiye kuba uyu mwanya waduhaye tukavugana namwe murakoze kandi kuba mwadusuye buriya iyo upfushije ntubona ugutabara ntubona ukuyagira ntubona umuntu ugusura impfu ziba zibaye nyinshi ntabwo rubarukira urumwe bamwe mu bagize uyu muryango bagaragaje ko ari ibintu nabo bafashe nk'ibidasanzwe bibatera ubwoba bitewe n'uko nabo ari ubwa mbere babibonye ariko bitewe n'uko ari umwana wabo nyuma yo kumureba no kumwitegereza bihagije bakaba bahamya ko ngo ashobora kuba yakize nubwo ngo atarakira neza mwiriwe neza mwiriwe yego amakuru meza bimeze neza uyu yari umwuzukuru ararwara afatwa n'uburwayi tuba turashakisha reka data turashakishajwe tuba tuzunguza ubwonko kabisa nk'abantu b'ababyeyi tubabaye cyane kubera umwana wacu wari utubabaje ariko imana iranjyana njye imbere mbura n'umubyeyi umumama mwiza cyane w'ingeso nziza cyane ubita nyirabisabo turavugana turaganira ankorera ikintu cyiza cyane mutekereza uburwayi bw'umwana wanjye ukuntu yafashwe ariko mfite akababaro umubyeyi aramubwira ati rwose si mugabo wahumura rwose genda gake witonde rwose wihahamuka nanjye ndi umuntu w'umuvuzi ushoboye nzakurwanaho pe ariko umwana wanjye biranga birananirana umwana wanjye ashika gutyo ejo ahita yigendeye tabaza abaturage abavandimwe inshuti n'imiryango barakigikira pe ariko noneho rero uyu munsi tugushaka ibyangombwa byo kujya kumushyingura umwana yaraturembanye ndavuga ntiwapinda azigurutse kabisa ariko bishoboka kirazira ariko ngize amahirwe mpura n'umubyeyi umuvandimwe mwiza cyane inshuti umumama mwiza cyane ampagarara aramfata mu gituza ati humura pe imiti ndayigira ndagukorera ikintu cyiza cyane nyirabisabo ni umuntu mwiza cyane nta muntu azamuratira hanyuma wenda umwana yararwaye iki yaramaze igihe kinini gute arwaye umwana wanjye yaramaze igihe kinini ariko kitari kinini cyane ameze n'ameza ahubwo njye nataye n'umutwe sinamenye ngo nyamuneka ngo kigiye bitewe n'impamvu runaka n'akabaro nari mfite kubera ko iyo umuntu arwaje umuntu arasimbagurika
yararwaye iki mana banje niba ari fumbi niba ari simba ntago mbizi cyari cyariko niba ari abantu bamuhumanyije ntago mbizi ariko umubyeyi yagize ati yarabisaba ati muvandimwe humura turi kumwe pe hanyuma umwana amaze gupfa mwabyakire gute kandi wenda mwari mwumvishe ko umuntu ashobora kuyama nta kundi kuntu twabyakiriye ngewe navuze nti nahuye n'umuvuzi muzima inshuti yanjye kabisa mugira n'inshuti ariko nyira bisabo ngewe nta nubwo ashobora kumvamo namurangira n'abandi baturanye abavandimwe banyuma barangiranye nyira bisabo ni umuntu mwiza cyane amwemera pepepepe hanyuma umwana yagarutse ate mu buzima umwana twamaze kumushakira ibigomba kumujyana ku irimbi tugiye kumushyingura basohotse tugeze mu mbuga umwana arasepfura pe asepfuye turumirwa turatangara tuti ese koko ibi bintu bishobora kubaho abantu bari aho babaho b'inshuti bari batabaye bari bahuruye barasakuza bati nyamuneka ibyo bintu birashoboka birashoboka rwose nyamuneka imana irakoze cyane ariko rero uyu mubyeyi nyirabisa uyu mumama arakoze cyane bitewe n'uko ariwe nagezeho mbere hamukanigizaho ibirenge imana imuha umugisha pe hanyuma kuba umwana yagarutse mu buzima muri kwerekeza kumushyingura ubihuza no gute no kuba yavuwe n'uwo uri kuvuga uwo nguwo umubyeyi ufite yanyu nyirabisabo yamuvugutiye umuti amuha umuti pe umwana wanjye ugiye kumbarumba areguka gato buhoro buhoro basi ariko njye natangajwe n'uko twamugejeje ahantu tugiye kumushyingura ariko imana iduhagararaho tugiye kumva twumva umwana arasepfuye twahise dusubira mu nzu pe hanyuma tumusubizayo byakiriye gute ntabwo bisanzwe kubona umuntu washizemo umwuka agarutse mu buzima bibaye mwabyakiriye gute abantu benshi cyane bishimye ahubwo byabaye igitangaza cyane byabaye igitangaza mbese ni uko ni amateka wowe ku giti cyawe ntabwo ubanza kwikanga avuga ati ni umuzimu cyangwa se ni umwuka hari umuntu muzima ugarutse byose ni ukuri kose njye nashishujije nk'umuntu w'umugabo bitewe n'agahinda nari mfite n'uroso ndebye isura y'umwana wanjye nsanga niwe si umwuka sideyo bana nishi n'ubu sinzi ahantu ndi ubu turi ku munezero turi kuzimanira abantu bari badutabaye abavandimwe inshuti n'akavura karagwa urumva ko ari amahoro ntari ibi rwose ni umugisha pe natwe yatunyagiye si uko se hanyuma abavandimwe abari batabaye bo babyakire gute nta gikuba cyacitse nyuma yo kubona ibintu bibaye gutyo oya nacyo nta gikuba rwose ahubwo bo baricaye bari kunywa bari kurya kabisa turanezerewe pe ahubwo barangubwira bati nyamuneka umubyeyi wacu umuvandimwe wadukoreye icyo kintu watuvuriye umuntu akaduha umuti ebana wa mupapa uzamudukomereze ntuzagire ikibazo ujye umutuganishaho dushimire umubyeyi ndabona ko wa mugani byabashimishije nicyo wabwira badukurikiye muri aka kanya cyane rwose biranaturenze nk'ubu ngubu ni ukuri nk'abavandimwe banjye ubu ngiye gusubira mu uretse ko ubukene bwaje ariko no munsi rwo turarebayo ntabwo tubura akanyamunyu turi buteke ntitubura wenda amata y'inka turi bukame abarara turabazimanira nk'abantu b'inshuti nyirabisabo arakabaho iminsi yose murakoze cyane ndagushimiye ku mwanya muduhaye mukatuganiriza murakoze namwe ndabashimye imana ibahe umugisha inshuti za Afrimax TV nk'uko mubibona turacyari kuri uyu muryango nyuma yo kugira ibyago umwana akongera akagaruka mu buzima turi kuganira n'ababyeyi be nubwo twahageze dukerereweho gatoya mwiriwe neza mwiriwe amakuru ni meza mumeza gute turaho ariko twari tumaze iminsi dufite ibibazo by'umwana twarwaje tumurwaza igihe kirekire ni we papa w'umwana igihe papa w'umwana yari afite imyaka ingahe 25 yari amaze igihe kingana gute arwaye yarwaye igihe kirekire rwose mujyana kwa muganga biranga mujyana abavuzi ba gihanga biranga noneho umwana agira naho aza kwitaba imana yitabye imana byari ejo umunsi w'ejo mu rugo kuko nari naramukubitanye hose ndaza murwariza mu rugo noneho ubwo umwana aho arembeye akuriza mu kwitaba imana ubwo yararwaye ate yafashwe ate mbere yafashwe mu nda noneho ibyo mu nda ntabwo nabanza icyo yararwaye icyo ari cyo kubera ko no kwa muganga bamusuzumaga bakabura indwara
ubwo umwana akabibwa gataka gataka cyane cyane ubwo umwana araza kwa muganga baragiye bapima mu nda bakareba ibintu byose ariko nta ndwara babonaga ubwo umwana ndamuzana mushyira mu rugo ndamworosa agera naho yitaba imana yitabye imana ubwo yakekaga se ko buraya yararwaye iki ni nk'uburozi none kwa muganga bari babuze indwara urumva ko ari amahumane yari arwaye amahumane uburozi amahumane ni uburozi ubwo umwana aza kugera aho yitaba imana umwana ubwo abaturage barantabara tukoresha ibishoboka dushaka isandikwa kujya gushyingura umuntu tumugejeje mu nzira umwana arasepfura asepfuye tubona ko umwana asa n'ufite akuka agihumeka tumugarura mu rugo ariko umukecuru nyirabisabo akaba ari wavuze ati reka ngerageze uyu mwana ndebe ubwo nyirabisabo ati reka ngerageze uyu mwana ndebe hanyuma umwana yagarutse mu buzima mu buryo butunguranye gutyo mwabyakiriye gute ntago byabacemo igikuba rwose byadutangaje cyane kuba umwana yari yitabye imana twajya kubona tukabona arazutse nkawe ku giti cyawe wabyakiriye nabyishimiye cyane kandi nashimiye nyirabisabo ubungubu hari ibi bintu ntago bisanzwe kubona umuntu nakabibona n'ubwa mbere nawe ubibonye rwose ni ubwa mbere bibonye abantu banatangaye hari uburyo bishobora kubamo abantu bakaba bakikanga ikindi bakavuga tuyise umuntu muzima ugarutse haje ikindi yagize ubwoba mwibi cyangwa gushidikanya twakagombye kubugira ariko turabona umwana agihumeka agihari rwose nta kibazo n'abandi bose abatabaye bose bari hano nta gushidikanya guhari ndetse ntabafite ubwoba bwo kuba banagira nanga wenda muri uru rwego bavuga ati ibintu byabera ntibisanzwe reka da kuba babonye rwose umwana yahembutse akavuga nk'uko tuvuga uko nguko nabo bishimye cyane bishimye cyane bitangaje ubu nta gushidikanya ushobora kuba wagira wenda kuvuga ati umwana wanjye wenda yarashizemo umwuka yagiye agarutse ate nk'iki kimugaruye ko ibi bintu bitabaho nta gituma ntagira ubwoba bitewe n'uko nzi neza ko umwana umwuka uri waheze none najya kubona nkabona arahembutse hari igihe nshobora kuvuga nti wenda ndategereje neza hari igihe bishobora kubaho kumva udafite umutima ushyitse ko ntabwo ushyitse hamwe bitewe n'uko yapfuye ejo none uyu munsi nibwo yazutse kereka amaze nk'iminsi nk'ibiri itatu agihumeka hanyuma umwana ameze ate bo rwose nta kibazo mbona afite arahumeka bisanzwe ariko arakomeye cyane ku buryo yego kubera impamvu z'uburwayi nyine yaramaranye iminsi ariko noneho arumva aravuga arahumeka hanyuma uri kwiyumva ute rero nka papa we njye rwose ndishimye kandi ndashimira na nyirabisabo uwo nguwo rwose wankoreye ibyo ngibyo ngo hanyuma papa ibyo byose byabaye kare nta kuntu twaza kubona nk'amashusho yabyo nta bantu babifashe abantu babifashe barahari barahari kugira ngo nanjye nishimye cyane kugira ngo nanjye njye ngire icyo nereka abantu twaza kubona ayo mashusho bishobotse yaboneka murakoze cyane papa turashimire kandi tubifuriza gukomeza kugubwa neza no kumera neza n'umwana twizere ko ari buze kumera neza namwe ndabashimiye rwose murakabaho ariko rero ikintu kinshimishije kandi n'ikintu kintunze ubu nibwo bwa mbere ngewe mvugira imbere y'umunyamakuru nawe urumva ni ukuri kubera imana ndabashimiye kandi namwe murakoze cyane rwose twagerageje kwegera umwana nyirizina wagarutse ubuntu ukiri muto ngo turebe uko amerewe nyuma y'ibyamubayeho ariko ntitwabashije kuvugana nawe kuko twasanze ataragarura imbaraga ndetse akirembye aho yari aryamye arasinziriye buriya ni kuriya baryamye wamuvugisha gakeya ukareba ko hari ubwo yazamura kuko ariho kuvugisha bite niyo usanzwe yosanze
hanyuma mwa kuva byaba mwagerageje kumuvugisha amvugishije nka kabiri ngirambira nk'amagambo abiri ubwo hasigaye akananirwa ni iki yakubwiraga ngo hari igihe igeze kunyaka amazi ubundi arambwira ati wagerageje ukanshakira akantu ko kurya ubwo nayo magambo yashoboye kumbwira nta kindi kintu muraganira kindi ntacyo turaganira kisumbuyeho ariko uri kubona yagarutse ameze neza yagarutse urumva ko umubiri wananiwe kuko umubiri uragorana cyane yageze imbaraga nkeya buriya namara kugarura ubuyanja mfite icyizere ko azakira kuko nyirabisabo nabonye yarakoze imbaraga nyinshi afite ubushobozi buriya nagarura ubuyanja mu mubiri buriya azamvugisha kuko ubwo amagambo abiri yambwiye ni icyizere cyo kubaho nabonye yakumenye ko uri mama we yamenye ko ndi mama we katwizere kaza kumera neza nyuma yo kugaruka ibuntu kuyu mwana umukobwa abo mu muryango we bimeje ko yavuwe n'umuvuzi gakondo dore ko bari bamaze igihe bivuriza ahantu hatandukanye ariko nta ndwara nimwe igaragara kuri uyu mukobwa uretse kubetakaga mu nda gusa ndetse cyane gusa umuganga we ngo yabahaye icyizere gihagije cy'uko uyu mwana wabo azakira nta kabuza. Nshuti za Freemax TV nkuko mwakomeje kubikurikira twari twasuye uyu muryango umukobwa wari wamaze gushira mu mwuka ku munsi w'ejo kuri ubu ngubu akaba yagarutse mu buzima nyuma y'uko ababyeyi be bakomeje gukoresha imiti itandukanye cyangwa se kwitabaza ahantu hatandukanye kugira ngo barebe ko yagaruka mu buzima ikivugwa ni uko ngo atari yashize mwuka bya nyabyo ahubwo gukwara uguhera gusa kugeza ubwo yagarukaga mu mwuka nk'uko amakuru turi kumva abantu batandukanye bari kugenda babivuga nkuko rero mwakomeje kwikurikira twaganiriye n'ababyeyi be ndetse n'abo mu muryango we batubwira uburwayi bw'umwana uko byagiye bigenda kugeza uyu munsi ubwo yagarukaga mu buzima avuwe n'umuganga witwa Nyirabisabo twanabajije batubwiye ko hari amwe mu mashusho dushobora kuza kubona y'uburyo mbere byagenze ndetse n'uko ibindi byose byagiye biba mbere y'uko tuhagera cyane ko twahageze dusanga umukobwa yasubiye mu cyumba kujya kumuganiriza ntabwo bitworoheye kuko twasanze atameze neza n'ubwo bwose yagarutse mu buzima ariko aracyarembye mu buryo ubugaragara nta mbaraga nyinshi afite kamashimire mwese mwana natwe umunsi ku wundi kandi mwakurikirana n'ibiganiro tubategurira umunsi ku wundi kuri Afrimax nkomeza kubisaba gukora subscribe munakurikira ibiganiro tubategurira mwari kumwe na Ngabo Jean Pasteur.